Ninzajya mvugana n'abakunzi banjye, nzajya nshaka kuvugana n'abantu banjye, nzajya niyambarira aka kenda namaze kubihindura, nasanze ariko kambereye. Bya byenda bindi, ngaho amakositime, ngaho ibyenda byo kwa rubanda, ngaho ibyenda byo kubandwa, ngaho ibyenda byo kwa Jesus, ngaho ibyenda byo mu nganda, ntabyo nzongera kwambara. Nzajya nambara kandi mvugana n'abakunzi banjye. Ariko sinakwicara hano hanze, buri gihe haba hakonje, rimwe na rimwe naho ubundi hashyushye. Nzajya nicara hano niyambare kano kenda, cyangwa se njye imbere mu nzu. Ariko ibintu by'imyenda biragora, inshuti yanjye, biragora. Uzi mu 1900, nuko njye mvuze ngo nyuma ngo mu 1994, ngo intambara irangiye, hari ibishaka kunyigisha bimbwira ngo jya uvuga ngo jenoside yakorewe Abatutsi irangiye. Ariko uramunyigisha, munyigisha iki? We ibyo namwe mujye mubivuga. Iyo mvuze ngo nyuma intambara y'1994, intambara irangiye, ibyo gihe birampagije. Wowe niba ushaka kuvuga ngo jenoside yakorewe Abatutsi, ushaka kubyongeraho, cyangwa ari ushaka kuba ari ibyo uvuga byonyine, jya ubivuga. Hari ababikubujije? Shahurwa wese wavuze ibyawe, uranyigisha iki? Ceceka, godfortoma. Rero imyenda ifite ikivuze, kubera ko naje gusanga hari igihe nyine mu 1994 intambara iri hafi kurangira, noneho nunashaka n'ibyo ndabishyiramo byose. Ariko reka mbanze mbere, kuko iyo umuntu anyigishije nanga, buriya nanga kuva ku izima. Iyo nyigishije ndabyanga, ibyo nyigishije nkanga, noneho nkakunanira. Tatanirana. Niyo nangiye kubivuga mpita mbireka, kuko nta mpamvu yo kunyigisha. We yigishe, vuga. Ntabwo nshinzwe kuvuga uko ubishaka, vuga uko mbishaka. Vuga ikintu nkivugira igihe cyacyo, nzi aho nkivugira. Ntabwo igihe cyose mba ndiho mvuga jenoside, ntabwo igihe cyose mba mvuga intambara, ariko hari igihe mbivanga. Abyumvise? Noneho rero mu 1994, ubwo twari tugeze mu ntambara, nari muri unit cyangwa se muri batayo y'157 ya Fande Bingira. Tugeze mu Bugesera, mbona Afande Peace, ndavuga ubwo Afande Kagame, mbona araje ari mu modoka na Afande Nyumba. Ari bo si afande, ariko nawe mwita afande nyine, mukada wacu ukomeye. Twabitaga gutyo, nabo baga ari abantu bakomeye bo, nubwo atari umusirikare. Nshaka kuvuga rero ni uko mfite ukuntu ngewe burya ngira akanya mu buzima bwanjye nkiherera, nkitekerezaho. Ni ibintu by'ibinyuguri biba bindi mutwe. Sinzi ukuntu rero nitaruye abandi mu Bugesera, ngenda nerekeza ibumoso, nta n'imbunda afite, nta na pisitoli nari mfite, mfashe, nshyize amaboko yanjye mu mifuka yombi, ndiho nitekerezaho, ntekereza ubuzima nuko neye ntiwabinkuramo. Noneho ngenda metero zigera mu 100 ndi jyenyine, ntaye abandi. Ngiye kubona mbona imodoka ngo iya kabiri, mbona imodoka zikurikiranye gutya, ndavuga ntuyu ni Afande Peace tu. Nahise mera nk'ikinya, nkanura amaso, mburaho nirukira, mburaho mpungire. Urumva twaratinyaga, wabonaga abajepe baza bavamo ndavuga ne baravuga se ko ndiho ndagenda nta n'imbunda afite, kandi igihe cy'intambara. Ariko ubwo hari akantu k'agahenge nyine, ndatuje, nifate mu mufuka rwose, ndiho ndaryoherwamo gakeya, bizamo umusirikare wamaze kumenyerwa hari ubwo uryoherwa no mu bihe bikomeye. Maze agiye kubona mbona Afande Kagame akobesa umuryango, amanutsemo, mbona nayo inyumba aramanutse, none arambaza. Nahise mfunga ukuguru, nkubite saruti, ndatigita n'ubwoba bwinshi, ndatigita sha. Noneho icyo nibuka, yarambaje ngo: "Wewe nani?" Uko yambaje gusa: "Wewe nani?" Ndavuga ni jewe ndi Serija Ngangurarugo Oswald, mu Giswahili, ariko mimi ni Sergeant Ngangurarugo Oswald 157. Ndabisobanura, ariko ubwo ndikomeza, ndajya ngo ntatitira, navuga ngeze akoba. Okay, arikomereza. Ndamucunga gahoro, ntahindukira, nabuze uko mbigenza. Mbona aragiye, arakomeje. Ndibazaga se ko nawe bajya imbere, ko ntari gusigara inyuma, ndabigenza gute? Nasigaye aho nguma hamwe, mbona abasirikare barandeba, nabo barakomeza baca baragenda. Ngiye gukebuka, ndebye ipantaro nari nambaye, nsanga yahindutse, yasadutse. Ipantaro gusaduka kuva mu kibero ikagenda ikagera hasi ku rukweto, yasadutse. Ibyo bintu byarancanze, n'uyu munsi sinzi uko nayiciye. Ngewe cyo kimenye ko ndi imbwa mbi. Cyane n'imbwa, n'imbwa, n'imbwa. Yari umusirikare n'imbwa, noneho uyu musivile, ariko yahoze ari umusirikare n'imbwa pi.